uyu we kamamagaye mu masaha yo kurya. Allo sheri. Umva sheri, reka nkubwire rero. Umaze iminsi umfata nabi wariraritse, urumva? Umenye ko ubu twageze muri vacances, isenani zaguye. Dore inzuki zageze mu mutiba, urumva? Nutamfata neza, dore abanyeshuri batashye baraza kumfata neza, urumva? Kandi umenye ko iva ariko se mana yawe mugabo wawe, cyangwa warugize ngo ndagumaiza ngume muri bwa bukorone wari warankoronije. Abana bahiye baje di. Umva nkubwire, uzanyicara n'abanyeshuri kubera iki? Umva nkubwire rero mugore mwiza. Aha, bivuze ngo uhereye umunsi uratangira ujya utanga iposho, ugiye kuba umugabo mu rugo, nje bakazi kanje nukoza karenge, urumva? Nzongera gutanga iposho aruko abanyeshuri basubiye ku ishuri. Mu gihe hari atwana duto dore urashaje umaze kuzana iminkanyari ku kabuno. Njewe ntabwo nakomeza gutanga iposho kandi abana batoya baje. Abana bato bayarya nawe yarya. Oya. Urabyemera ntubyemera? Niba utabyemera ngenda gukupye, urumva? Abana bato baje, isenani zagoye, urumva? Inzuki zageze mu mutiba. Ndanagukupye. Urabyemera ntubyemera? Nago ndakubaza, urabyemera ko uzajya utanga iposho nanjye nkaruhuka? Erega umuntu agiye muri vacances, nanjye ngomba kuruhuka, urumva? Nanjye nkaba umwana muto, nubwo nshaje, ariko abana baraje bagiye kunsazura. Ngo ariko se nci inkoni zamba, igihe navunikiye nzavunika mu gihe cy'amashuri no muri vacances abanyeshuri bafunze ikiruhuko noneho kinini. Ubu boate zigiye kuzura, abana batoya ubu, ahubwo abagore bofata abagabo nabi mufite ibibazo muri iki gihe. Iposho rigiye kugabanuka, no gutangira mu kwiga kurya ubunyobwa n'inyanya, urumva? Urabyemera ko uzajya utanga iposho nanjye nkaruhuka? Sawa rero ndagukupye, uyu munsi nimugoroba naye washyuhije amazi, wongere umere nka kera, unkuremo inkweto. Ibyo kuvuga ngo niko uzi ko ariko wibagiwe inshingano zawe mada. Asoni.